Ndabasuhuje kandi mbahaye ikaze mu mwese mukunda kandi mugakurikira ibiganiro byacu tubagezaho hano kuri Kigali Live TV. Wifuza kuzajya uhora ubana natwe nta kindi n'ubundi usabwa uretse gukanda ahanditse subscribe ndetse ugakanda no kuri ako kamenyetso k'inzogera kugira ngo ujye ubasha kubana natwe gatanu kuri gatanu. Hanyuma rero tugiye kubagezaho urutonde rw'abanyamakuru 10 bakunzwe cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda. Uko umwuga w'itangazamakuru ugenda urushaho kugenda utera imbere hano mu Rwanda, ni nako abawukora bagenda bigarurira imitima ya benshi bitewe n'uburyo bakoramo uwo mwuga, ari naho usanga hari abanyamakuru benshi bakunzwe kurusha abandi bitewe n'ibikorwa by'indashyikirwa bagenda bagaragaza mu mwuga wabo. Reka duhere ku munyamakuru wa mbere turebe n'ibigwi yagiye akora ndetse n'ibyo yagiye akora byatumye akundwa na benshi. Turahera ku mumama ukunzwe n'abantu benshi cyane, umumama witwa Mutesi Scovia. Kuri ubu akaba ari nawe uyoboye Rwanda Media Commission, urugaga rw'abanyamakuru bo mu Rwanda. Mutesi Scovia kandi nanone akaba afite ikinyamakuru Mama urwa Gasabo, ngira ngo ni ikinyamakuru abenshi bakunda gukurikirana, ariko nanone Mutesi Scovia akaba afite umwihariko mu buryo akora inkuru ze, akaba ari nabyo bituma abantu benshi bamukunda. Uyu Mutesi Scovia kandi nanone akaba akunze kumenyekana cyane mu nkuru agenda atangaza, inkuru z'ibikomeza kubera muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, aho ndetse Mutesi Scovia adatinya no kujya muri kiriya gihugu cya mu burasirazuba bwa Kongo ahari kubera imirwano. Ngira ngo abenshi muzi intambara iri kuberayo, intambara ikomeje guhanganisha umutwe w'inyeshyamba wa M23 n'igisirikare cya Kongo FARDC. Mutesi Scovia rero akaba yaragiye akoresha n'abantu ibiganiro benshi bagiye bakomeye, harimo yewe n'umugaba mukuru w'ingabo za M23 ari we General Sultani Makenga. Mutesi Scovia abantu benshi bakunze kumugarukaho cyane, ndetse akaba ari umumama ufite ikintu bita ibanga ku bijyanye n'ubuzima bwe bwite, kubera ko byagiye bihwihwiswa na benshi bavuga ko umugabo wa Mutesi Scovia ari umusirikare ukomeye cyane, ari umuntu ukomeye. Ndetse Mutesi Scovia yaje kubigarukaho nawe ubwo yari abajijwe n'umunyamakuru mugenzi we ko umugabo we ngakomeye. Mutesi Scovia agasubiza ko nyine umugabo wakomeye ngo kubera ko mu bagabo bose bari mu gihugu yahisemo kubana n'uwo mugabo, ndetse mu bagabo bose bari mu gihugu akaba yarahisemo kurarana n'umugabo umwe ari nawe babana. Mutesi Scovia si ibyo gusa kandi, kubera ko uburyo akoramo inkuru ze, uburyo abazamo abatumirwa, uburyo ajya gutara amakuru kuri tele, ubona ari ibintu bishishikaje cyane. Aho Mutesi Scovia yinjiye mu itangazamakuru, abantu benshi bakamwakirana yombi, ndetse bakabona ko ari umumama watinyutse cyane cyane nk'umugore uri mu itangazamakuru, akavuga ati uyu mumama rwose tugomba kumushyigikira. Uyu nguyu rero akaba ari ku rutonde, ndetse akaba ari ku mwanya wa mbere uyoboye abandi banyamakuru bose bo mu Rwanda, uretse kuba ari n'umuyobozi wa Rwanda Media Commission, anabayoboye mu gikundiro, kubera ko Mutesi Scovia arakunzwe cyane ku buryo wowe utabyumva, ari nayo mpamvu kuri uru rutonde yaje ku mwanya wa mbere. Ku mwanya wa kabiri rero haraza undi mugabo cyangwa se undi mupapa nawe umaze igihe ku itangazamakuru cyangwa se mu itangazamakuru. Uyu nguyu akaba ari nawe uyobora RBA, uyu bamwita Cleophas Barore. Ngira ngo Cleophas Barore mu muzi kera mu biganiro bigiye bitandukanye yagiye anyuza kuri radio na televiziyo Rwanda, aho ndetse ari umunyamakuru ukunze kugenda akoresha n'ibiganiro umukuru w'igihugu cy'u Rwanda nyakubahwa Perezida Paul Kagame, ibintu binatuma Cleophas Barore rwose abantu babona ko afite ubuhanga bukomeye cyane. Ngira ngo mu biganiro byo mu bireba uburyo abazamwo umukuru w'igihugu, wumva ko ari ibintu akora kandi ukumva biri professional cyane. Cleophas Barore rero akaba ari we ukurikirana na Scovia, akaza ku mwanya wa kabiri w'abanyamakuru bakunzwe hano mu Rwanda cyane. Ku mwanya wa gatatu kandi turasanga n'umugabo w'umuhanga, nawe akaba afite nawe ikinyamakuru cye akorera, akaba ari n'icyo ari we boss wacyo, akaba afite abanyamakuru benshi yagiye azamura, abakizamura, aba yahaye akazi, abagiha akazi.
uyu nta wundi ni nyiri TV1 cyangwa se nyiri TV1 na Radio 1, akaba afite n'ikipe yitwa Gasogi United bamwita Kenisi imfura y'iwacu, ngira ngo muramuzi cyane. Kenisi ni umugabo w'umunyabigwi, ngira ngo uyu mugabo yigeze no kwinjira mu muziki, aba umuhanzi akajya aririmba, ibyo bivaho akina amafilime, akomeza itangazamakuru, ngira ngo muramuzi cyane. Abantu rero bakaba bakunda nanone ikiganiro akora cyitwa Rirarashe, akorana n'umugabo bita Angeli Mutabaruka, nawe turi buze gusanga kuri uru rutonde, ariko tukaba turi burebere hamwe se we Angeli Mutabaruka nawe kakunzwe ari ku mwanya wa kangahe. Gusa nawe ari kuri uru rutonde rw'abanyamakuru 10 mu Rwanda bakunzwe cyane kurusha abandi. Kenisi imfura y'iwacu rero muramuzi cyane mu biganiro bigiye bitandukanye akorana na Angeli Mutabaruka, nk'ikiganiro gikunzwe cyane cyitwa Rirarashe, aho bagenda bagaruka ku nkuru ziba zidasanzwe, yaba izivugwa ndetse n'inkuru wumva zivuganira abaturage. Uyu Kenisi nawe akaba ari umunyamakuru abenshi bakunda cyane ku kigero cyo hejuru. Undi munyamakuru wa kane nawe afite ibigwi bidasanzwe kubera ko yigeze no kwakira umukuru w'igihugu amukoresha ikiganiro. Uyu nta wundi bamwita Oswakim Oswaridi, akaba akorera TV10 na Radio 10. Oswakim uretse no kuba akorera TV10 na Radio 10, Oswakim arakunzwe cyane ku rubuga rwa Twitter rwa X yahoze yitwa Twitter, bitewe n'ibitekerezo agenda anyuzaho, amakuru agenda atangira ku gihe, ubuvugizi akorera abaturage. Ubona ko Oswakim nawe ari umunyamakuru ukunzwe cyane, ku buryo abamukurikira ari benshi kandi bakunda ibyo akora. Oswakim nawe kandi akaba ari umunyamakuru wabigize umwuga kandi ubimazemwo igihe kirekire. Undi munyamakuru uza ku mwanya wa 5 ku rutonde rw'abanyamakuru 10 bakunzwe cyane mu Rwanda ni umunyamakuru witwa Ndahiro Valence Papi, akaba akorera BTN TV. Ngira ngo abenshi Ndahiro Valence Papi muramuzi bitewe n'uburyo akoramo amakuru, bagakunda introduction ye y'uburyo avuga mu izina rye n'amakuru agenda atara, cyane cyane amakuru y'ibiba byabereye hirya no hino mu gihugu. Ugasanga nawe afite n'ibindi biganiro agenda avuga, aho agenda avuganira abaturage akenshi bagenda barenganywa n'ubuyobozi bw'inzego z'ibanze ahanini. Ugasanga rero ibyo bikorwa akora, uretse kuba ari umunyamakuru, ariko n'ibyo bikorwa akora byo kuvuganira abaturage baba barenganyijwe n'abayobozi, ukabona nabyo ni ibiri gutuma igikundiro cye kizamuka cyangwa se akiyongera mu bakurikirana ibyo akora. Ku mwanya wa 6 rero, ku mwanya wa 6 naho turahasanga umunyamakuru ukunzwe cyane, ari nawe nababwira gukorana na Kenisi imfura y'iwacu. Uyu nguyu bakaba bamwita Angeli Mutabaruka. Kuri ubu Angeli Mutabaruka nawe akaba akunzwe ku buryo aza ku mwanya wa 6 ku rutonde rw'abanyamakuru 10 bakunzwe hano mu Rwanda, aho Angeli Mutabaruka noneho abantu batangiye kumukunda kurushaho ubwo yatangiye no kuzajya akora ibiganiro ku mbuga za YouTube, ku ma account menshi ya YouTube, aho hari amashene menshi asigaye akorana nawe ibiganiro bigiye bitandukanye. Ngira ngo abakunda ibiganiro bya akenshi yatangiye gushyira ku ma YouTube channel, nubwo abikorana n'abandi banyamakuru baba bamutumiye nk'inararibonye. Ngira ngo mujya mubona kuri Jalas Official, mukamubona kuri Max TV. Ni ibinyamakuru byinshi agenda akunda gukoreraho cyane, aho ndetse usanga ibiganiro bye nabyo birebwa cyane, ukabona ko ari ibintu byiza cyane. Undi munyamakuru nawe ukunzwe cyane, wanakunzwe biteye ubwoba bitewe n'ibiganiro yagiye akora kuri Kiss FM, byanagiye bihuza abakunzi ahanini, ni Sandrine Isheja. Kuri ubu akaba ari muri RBA ndetse afitemo inshingano zikomeye cyane. Sandrine Isheja mwamumenye kuri Kiss FM, kuri ubu akaba barizwa muri RBA. Undi munyamakuru nanone ukunzwe uza ku mwanya wa 8 bamwita Gentil Gedeon. Gentil Gedeon akaba afite YouTube channel acishaho ibiganiro bigiye bitandukanye ndetse n'ibyegeranyo, aho ibyegeranyo bye bikunzwe cyane kandi bikurikiranwa cyane.
aho uyu Gentil Gedeon yagiye akorera ama radio station menshi, ibitangazamakuru bikomeye byo mu Rwanda. Kuri ubu Gentil Gedeon rero akaba afite YouTube channel ye bita Gentil Gedeon Official, anyuzaho ibyegeranyo bigiye bitandukanye n'amakuru, ariko nanone ashingiye kuri politike, aho usanga nawe akurikiranywe ku buryo bukomeye cyane. Haraza undi mugabo nanone ukunzwe cyane ku mwanya wa 9, nawe akaba ari mu gisata cyo gukora amakuru y'ibya politike ndetse n'ibyegeranyo. Uyu nta wundi bamwita Ismael Mwanafunzi. Mwanafunzi nawe arakunzwe cyane ku buryo utabyumva, bitewe nuko yahereye ku maradiyo menshi cyane, yagiye akorera ku maradiyo akomeye za Salusi, ni nyinshi, za Contact ni nyinshi, ndetse akorera na Radio Rwanda, ndetse akaba afite na YouTube channel ye bita Ismael Mwanafunzi Talks, nawe akaba akora ibyegeranyo ndetse n'amakuru agiye atandukanye, ariko by'umwihariko bishingiye kuri politiki. Undi nanone uza ku mwanya wa 10 ari nawe wa nyuma, nawe ari mu gisata cy'ibyegeranyo ndetse n'amakuru ya politike, bamwita Muhire Munana. Uyu Muhire Munana nawe akaba akunzwe biteye ubwoba, aho usanga ama YouTube channel y'aba bagabo aba aremereye cyane, ndetse n'ibiganiro bashyiraho ugasanga birakurikirwa cyane, bitewe nuko n'ubundi ama radio stations cyangwa se ama TV stations baba barakoreraga, ubu usanga abakunzi babo baragiye babakurikirana mpaka no ku ma YouTube channel bakorera, ugasanga abakunzi babo nabo bakurikirana ibyo biganiro byabo. Ngayo nguko rero twari turi kubagezaho urutonde rw'abanyamakuru 10 bo mu Rwanda bakunzwe kurusha abandi. Wifuza kuzajya uhora ubona ibiganiro nk'ibi ngibi, ama top 10 show tugenda tubategurira, nta kindi usabwa uretse gukanda aho handitse subscribe, ndetse ugakanda no kuri ako kamenyetso k'inzogera, ahasigaye ukajya ubana natwe 5 kuri 5. Reka mbashimire rero mwese mwebwe twabanye muri iki kiganiro, ndabashimiye. Amahoro y'Imana akomeze abane namwe.